Numva byarangiye. Ahita ambwira ati hari ahantu njya nsengera hari Kimisagara, tuzaze tujyaneyo. Ndamubwira nti ntabwo uzambeshya. Ati ntabwo nzakubeshya. Noneho ubwo bigejeje nko mu gicuku, noneho byo numva birarangiye. Ndagumya ubwo abana barabyuka banyicara uruhande, ndababwira nti ko numva umwuka ugiye guhera, mpita ncika n'ibisebe mu kanwa. Ngeze aho ubwo ukuye mudamu yari yambwiye tuzaze tugende saa 5 kugira ngo bazagusengere. Cyagiye imvura yahinduraga, ubwo umudamu abanza kugira ageze aho. Noneho ngiye kubona mbona araza asanga ndyamye mu ntebe. Ndamubwira nti ko ntari bugereyo, ni ntabwo ndi bubishobore, ntabwo mbasha kumanuka hano. Arambwira ati oya, tihangane tujye. Ndamubwira ntari kuzi n'ibindi, ni ejo tumaze kuvugana ko tuzajyana gusenga, ni noneho nibwo narushijeho kuremba, ariko nireka nze tujyane, nishaka ngwe mu nzira. Ninginga umwana yaranzana n'uwo mumama bangeza hano, ngo agiye kurepeta nawe twari turi kumwe. Ubwo ni ukuvuga ngo naje ngeze hano ndamubwira nti ko numva biri kugenda byoroha. Komera Imana amashyi menshi, haleluya! Bigomba kumenya yuko byageze mu nzu y'Imana, bigomba kugenda bigira gute? Byoroha. Yego. Ubwo namubwiye ni rwose ntugomba kunjyana, ukanjyana bakajya kunsengera, kuko ubwo noneho hari igihe mperutse kuryama, ngiye kumva numva bigejeje nko mu gicuku, nko muri iyo saa 9 uvuze, ngiye kumva numva uruhinja rurarize, ruratangira rwivuga mu mazina ngo naje, ngo naje sha. Ndavuga nti toka mu izina rya Yesu. Ndatokesha, mbwira abana noneho ibintu bineye sinzi ibyo ari byo. Barambwira bati tokesha mama, tokesha. Ngo ndavuga nti cyazama umuntu ujyana ahantu gusenga. Nuko ejo, ubwo ejo nibwo nahuye n'uyu mumama, ndamubwira, arambwira ati uzaze ngujyane ahantu bagusengere, ati kandi bazagusengera uzakira. Dukomere Imana amashyi. Iri jambo nabwirijeho Imana yampaye, Imana yanyeretse iduhaye igiti kinini, igiti kinini kikabera abantu bose umugisha, yaba mu mikorere, yaba mu buzima busanzwe bw'uburwayi n'ibindi bibazo, tugiye kubona umugisha. Haleluya! Haba ku cyumweru tuzaba turi hano umunsi wose, haba no kuwa gatanu. Zana umuntu urwaye, uzane umuntu ufite ibibazo, nyaboneka mubwire abandi bantu. Ndabizi ko abaganga bananiwe, ariko Yesu wacu arakora. Haleluya! Muzane abantu hano mu nzu y'Imana, hari ibyo Imana igomba gukora. Tugiye gusengera mama. Mwegere Jackie, mwegere mugongo, mwegere, tanga inkoni, tanga inkoni, humura, ndeba hano. Ugiye gukira ugende, ntiwagendaga ufite inkoni, ugiye gukira ugende. Zamura ibiganza byawe. Ntitaye uko wivuje, ntitaye aho wagiye, ntitaye ibyo waba warakoze byose, Imana irakubabariye kandi igiye kujya neza muri uyu mugoroba igukize. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, izi mbaraga zatumaga ahebeba, izi mbaraga zatuma avuza induru, izi mbaraga zazaga mu mapusi, mu mbeba, izi mbaraga zazaga mu ruhinja, izi mbaraga z'abademoni, fire, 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 fire! Akira umuriro w'Imana. Lopate sotike vomayozike lote sopake edezozike. Yewe dayimoni, yewe dayimoni, yewe dayimoni, sohoka, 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 sohoka! Ndagutegetse, sohoka cyenda, sohoka cyenda, sohoka cyenda, sohoka cyenda, vuza induru, sohoka, sohoka cyenda, sohoka cyenda, sohoka cyenda, vuza induru, sohokemo, sohokamo, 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 vuza induru, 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 vuza induru! Mwabica rimwe, mwanzoka mwe, vuza induru, vuza induru! Mwaramutwaye, mwaramutwaye, mumujyana ikuzimu, mwaramutwaye, mwari mugiye kumwica. Vuza induru! Sohoka dayimoni, sohoka dayimoni, sohoka dayimoni, sohoka dayimoni! Dayimoni we, mwari mugiye kumwica. Dayimoni we, ndagutegetse, ndagutegetse, ndagutegetse! Yewe dayimoni, yewe dayimoni, yewe dayimoni, yewe dayimoni, ndagutegetse! Wazaga mu mwana, wazaga mu mwana, ndagutegetse, cyenda! Rekura amaguru yiwe, rekura amaboko yiwe! Dayimoni we, Mwaje muri benshi, mwaje muri benshi, mwaje muri benshi, mwaje kumwica.